So hold up my people, it's a show boy voice Mr Focus, King of Vibe. Nk'ibisanzwe turi hano kuri YouTube channel yacu yitwa The Focus Team Rwanda. Nk'uko mubibona, ndi kumwe n'abantu bagize itsinda rya The Focus Team. Tugiye kuganira twumve ukuntu bimeze. Bimeze bite? Nyine. Ndi kumwe nande? Ntukibaraguze. Hasi man, Shana. Ibwira abantu man, genda kuzi, ndabizi. N'abamaranzi niwe ushaka Hari abantu kumenya. bari hari kandi abantu. Wese wowe witwa nde? Ntabwo tumuzi. Man, mugabanye man, dukore ikiganiro. None se turi gukora Mwibwire abantu mu kiganiro babareba batabazi. Ndi mu kiganiro. Urinde? Njye baranzi. Ni DJ. Barakuzi. Ko Wowe? wivuze, njye baranzi, nta mpamvu yo kwivuga. Uyu muntu muramuzira? Baramuzi mwana. So nk'uko bimaze, ndi kumwe n'abasitari hano, ngiye kubabaza ibibazo nk'uko bimeze. Nk'uko bimaze. Ase man, mureke kungotoza. Nk'uko ibintu bimeze, ukuntu ibintu bimeze hano, ngiye kubabaza utubazo mugere mu bwenge. Kukubaza, mwese muri abasitari, ariko we n'uyu ntabwo ari cyane nk'uyu, siko? Ntabwo uri umusitari. Ndi babivuga. Umusitari kurusha ubu bwana bwose. Wese uri dumba. So ngiye kukubaza, icyiza cyo kuba umusitari ni ikihe? Sha, ubu ni kera. Icyiza cyo kuba umusitari ni ikihe? Sha, ubaho neza nyine tu. Ubaho neza, uba ubayeho neza? So. Urishimye? Cyane. Noneho ikibi cyabyo ni ikihe? Sha, biba biteye isereri, ni ukwishayisha nyine tu. Kwishahisha abandi? Abavandimwe bawe. Ongera akavorine nyine. Abavandimwe bawe. So hano ndi kumwe n'ikindi kintu, n'undi musitari wundi. Icyiza cyo kuba umusitari ni ikihe? Icyiza cyo kuba umusitari rero mwana, urya ibyana bro. Ibyana? Ibyana. Ibi ni icyana cyanaka. Se nguyu ndamurya ko ari umusitari nyine, njye urya ibyo nyine, ubona ibyana bro. Ese buriya umusitari ntabwo yatwa undi musitari? Umusitari ibi bararyana, no sitari yiriwe yize ntabwo yaryaga ntuza Juno. Ari Ase wese mama. yaryaga. Muvuga. Ibi. Oya, turi mu kiganiro, ariko njye ndi kuyibibariza. So wowe Pink, icyiza cyo kuba umusitari ni ikihe? Wabiretse ko ubu ngubu banyibye na Instagram yanjye, ubu noneho najagarariye rimwe. Mbese ubundi abantu babwira abantu uri umusitari cyangwa ndakubeshyeye? Njye ntabwo ndi umusitari man. Ubwo rero nakubajije ubusa, reka nkomeze nibarize uyu niwe musitari. So Elise, abantu benshi bakunze kwitwa Marina mutoya, abandi Ko kwitwa? Oya, ako ni akanickname bamubatije. Iyo nyine wumvise umuntu aguhamagaye Marina mutoya, wenda uri kugenda mu muhanda, umuntu ukajya kumva ngo Marina muto, ubyakira ute, wiyumva ute? Sha, ni byiza, birarenze, ndabikunda. Ariko nyine yongera akajwi, ntabwo uvuga uko. Ni byiza, birarenze, ndabikunda. So Costa, uri hano, uri umwe mu bantu babarizwa muri The Focus Team Rwanda, uri kuzenguruka muri iyi ngo Summer Tour, hajya tubwire neza. Summer Tour sha. Summer Tour. Country. Bijya gutangira, byira abantu ukuntu byatangiye, byatangiriye. Bijya gutangira ibiki? Ibintu nyine byo kuba uba umusitari, uri kugenda uzenguruka intara, byatangiye gute nyine? Ukuntu byatangiye rero, byatangiye dusinya muri umushoramari yasinye muri The Focus Team rero. Umushoramari yasinye? Yatwaye, so ndabyita ngo ikiwe, yarabasahuye. Sha, njye mama, nta kintu twabuze. Ntacyo twahombye. Ntacyo yahombye. Sha, nta na kimwe pe. Wungutse iki? Ntacyo. Nyine nta cyagira cyagarutse. Oh, none se Costa, tuve mu magambo. Nakubajije. Reka nkubwire ukuntu byatangiye, uri kumbaza ibiki byatangiye. Nyine kugira ngo wisange kugira uri ngo nisange muri kuzenguruka sama muri muri sama. Summer Tour. Mbese ubundi turi muri summer cyangwa turi mu mpeshyi? Turi muri summer, ntabwo ari flop gacetse. Nta nanyumvira kiriya. Iki kiganiro ntabwo ari flop. Hari n'abantu bavuga ngo ujye ukuramo icyo gipfunsi cyawe, sinzi niba warabibonye. Ufata kamera neza. Iki kiganiro ngo kiraryoshye, nicyo kintu cya mbere kizakora vibe. Neza rwose, mbwira, turi muri summer cyangwa turi mu mpeshyi? Byose ni kimwe bro. Oya, ku Summer, summer ni abakire bari muri summer, so no ku bantu nkatwe rero turi mu mpeshyi. Mbese Marina muto, hasi ko waraka? Ntabwo narakaye ahubwo. None se dutandukanyirize, ari summer Mu mpeshyi. n'impeshyi, bitandukanira? Impeshyi ni iy'abahinzi. Ni iy'abahinzi? Yego. Noneho summer? Summer ni iy'abantu nyine tumeze Ababosi. neza, turi muri Kigali tu. Ababosi nkatwe. Kigali irashyushye bro, tujye Turi muri koga. Summer. None se ubu ngubu nkawe nyine uri muri summer cyangwa uri mu mpeshyi? Oya, turi muri muri summer. Summer. Uri muri summer, nawe uri muri summer? Ndi muri summer bro, mu kanya tugiye kujya ku gapisine. Njye ndi mu mpeshyi. Gake gake. Hata uri mu Umva, mpeshyi. Impeshyi imeze Ni umuhinzi. Guys, buriya ibintu bari kwivugishwa bahindukije umuhinzi. Kamera hariya hakurya, mwabona ko iyo ari Ni impeshyi umuhinzi, ni atayisama. umuhinzi. So reka abantu baratubwira nyine niba turi mu mpeshyi cyangwa niba muri mu mpeshyi cyangwa ni muri summer. Gusa nyine ukuntu mbibona, usa nk'umuntu uri mu mpeshyi, ariko uyu nguyu we nyine asa Gute nk'umuntu se? uri muri summer. Gute nsa nk'umuntu uri mu mpeshyi, bro? Ikintu cyo wavuze ngo uri umusitari cyane kurenza Marina Moto. Ni umusitari, man, you know mupeti. Uzi ko hari n'abantu batakuzi? Bande se? Benshi. Ahubwo se ninde utanze? Kimwe cya kabiri cy'abantu bazi Marina Moto, sha we ni nka 5% bakuzi. Buriya akanywereke, iyo uzi ihene uba uzi n'ikiziriko. Ushatse kuvuga ngo ihene ninde, ikiziriko ninde? Ibyo nibo byivugiye, iyo uzi ihene uba uzi. Ye, reka tubivuge gutya, ntari nizirika kure. Ariko se gute utakizirika ku musitari? Kandi ngo mwana? ari we musitari. Kandi wavuze ko ari we musitari. Utari umusitari, man. Kagozi. So umusitari umwe yavuye mu kiganiro kitarangiye, sinzi ukuntu Ariko ibintu mu by'ukuri bigenze. njyewe ukuntu ngiye mbyumva, iyi summer iraryoshye. Biraryoshye. Iyi summer Kuko uri iraryoshye. kuzenguruka. Iyi summer iraryoshye. Ejo bundi, ejo nari ndi mu gitaramo cya Bruce Melody na The Ben, ariko man, mu by'ukuri The Ben yagaragaje yuko ariwe muntu wa mbere urenze mu Rwanda umusitari, havuyemo Meddy. Havuyemo Meddy. Havuyemo Meddy. Urabyumva utari The Ben na Melody? Bose bararenze. Bose bararenze. Bose bararenze, man, kuko buriya buri wese iyo ari gukora aba yumva ari gukora cyane ku rwego rwiwe, ntacyo atakoze. Bose bararenze. Oya. So mutubwire. Oya, njye ntabwo mbyumva gutyo. Uyu ntabwo mbyumva gutyo, man. Njye nari mpari, reka mbivuge nk'umusesenguzi. None njye reka mbivuge nk'umusesenguzi. Iyi ntabwo ari debate, bro. Ni iki? Iyi ntabwo ari debate. Ngiye bambajije ari The Ben na Melody ninde urenze, mvuze uko mbyumva. Rero wikenda kunkubita, nawe vuga uko ubyumva. Njyewe oya, nta kuko byumva, njye ngiye kubivuga uko biri. Sibyo, umuntu Kandi urenze wowe uri n'umusitari, n'undi ibintu wavuga byakumvikana. Ngenda Aka n'aka nta nubwo bakazi. Aka ni agahinzi nyakujya, aka ni agahinzi Kari mu nyakujya. mpeshyi, kari mu Kari mu mpeshyi. mpeshyi. Ubu rero ngiye mu by'ukuri ukuntu ngiye, man, ukuntu nabibonye nako, The Ben arakunzwe pe. The Ben arakunzwe kugeza n'aho amavideo, ariko n'ubundi muzayabona, kugeza n'aho Bruce Melody yaje stage akajya aririmba abafana ukabona ntibashaka no kusubiza. Okay, none Costa urashinzwa gutwara abasheri b'aba content creator. Hari umuntu tubwire bimeze bite, gira ikintu bitubwira. Mu by'ukuri njye rero ku Mana yari saga iri kuba, nagiye kubona akajene kaba kankizemo, njye birancanga. Bamwita na Cedro Store, njye ntabwo Cedro Store rero arabeshya ngo acuruza imyenda kandi ari umwataka, sibyo? Rero kuza uzana mu bintu acuruza imyenda ya bro, acuruza imyenda ya hehe? Acuruza imyenda. Acuruza imyenda. Urabizi? Genda bizi. Ariko nigeze kumva ngo yaranakwambitse wowe. Twebwe Abambitse ke, abambitse umva yo twambitse, twabura twambaye ubusa. Njye reka manze nkubwire, man, sibyo? Nta mushiri w'abana natwaye, sibyo? Ibyo bapfa ngenda bizi. Urabizi, watubwiye hose. Ibyo Uzi ibyo bapfa, uba warabyinjiyemo ujya. Ni njye bapfa. Bapfa. Noneho ko ni njye bapfa. Ako se Sedo wawe ko nzi ko uri muremure, iyo wifashe ugapfa umuntu, umukobwa n'umuntu ureshya gutya, biba bimeze bite? Erega man, uburebure ntabwo aribwo bukora. Ariko ngo abakobwa bakunda abantu barebare. Bakunda abantu bagufi, abantu bagufi. Kandi uriya mukobwa aranagusumba. None se ufite imisatsi imeze nk'iy'imbobo? Uriya mukobwa Sedo ntabwo Imisatsi imeze nk'iy'imbobo. wiyogoshesheje Cyane. kugira ngo utaraceri wa Sedo. Ufite imisatsi So turangize ikiganiro, ndumva mutangiye guseseza, so Oya, ntabwo ari uguseseza, twe tuba tubivuga uko turi. Okay, so muceca mugende kuri YouTube channel yacu yitwa The Focus Team Rwanda, mukore subscribe, mukande share, like. Turabakunda cyane, ciao ciao. Kandi wasanga ukoze iminota 2. Oya, kino ni kirekire.